Uzi uri kwivumburirwa ntabyo uzi. Urandarira se ngende ibiryo amaze we utari kumbwira ikintu wabaye, ntabwo cyabaye ukizi. Kubabara. Kubabara se ntihabayeho iki? Uri kubabara, habayeho iki? Yatutse nyine dukora pipi. Mukora pipi. None nanjye ku muhungu. Ese ubundi wari usiramuye? Urasiramuye? Ya. Ariko wowe n'akatazaza mu Rwanda uzakaza umuntu intumbi ingana nawe ntabwo isiramuye. Se wa mukobwa uranshaka he? Njye nawe turi kumwe. Wa nyine ibaze mabuja muri kaminuza niba batoza kuza mwibamba ko. Waretse kurakara. Wagiye ku ishuri se? Waretse kurakara. Nyine nizi sabune njya koga, njye nabuze. Ubuze ukuntu ujya ku muhanda, botike meza amafaranga ajye kwikuzanira. Amafaranga. Meza amafaranga nyine. Kandi ufite isabune yawe. Se wanditse koko nko mabuja aza agasanga uri kunyicundaho gutya yavuga ngo Nta nubwo uri kwibona basi, njye nawe kwibona. Akwibera wakizimu wanditse ariko. Utangiye Wanditse wagiye nk'abantu mwisuka satani igwisha abantu mu byaha. Ewe ni satani. Uzi hari satani kure. Ntabwo twari turi inshuti. Satani si uku izishimashima abantu, iberekanga ibintu bimeze neza, ibintu biraryoshye. Wahetse nkana izi nkweto urabona nzirangiza ryari? Wanyine izi nkweto urabona nzirangiza Basi ryari? ndasigufasha. Eh? Ndasigufasha. None si waretse nkazoza, namara kuzoza ukagenda ubwo ukajya mu mirimo yawe. Ntabwo mbyumva. Ntabwo uri bujya ku ishuri se? Oya, umunsi ntabwo njyayo. Winkoraho, winkoraho yewe. Se waretse. Winyikoreraho uri kuntera isoni. Aha, Ah, waretse. winyikoreraho rwose. Se Ah. waretse. Si wowe. Ese kuri kurakara? Wandeka nyine. Nyine reka kurakara. Oya, ndeka, agenda ujye muri geto yawe. Nyine. Njyewe rwose mabuja ndamubwira kuko mumaze. Oya, mabuja se uramubwira. Ubu ntabwo ushaka gutuma ngwa mu cyaha. Genda, genda. Icyaha kibi. Genda nyine, genda, genda mva imbere, genda mva imbere ariko. Oya, ariko se waretse. Genda mva imbere. Kumbwira nabi. Ndetse ko kubwira nabi se, ubu ngubu ibi bintu urimo byatuma nkubwira neza ni ibiki? Hasi muza mugwisha abantu mu byaha, tangiye no kumbuza kwigirira inkweto se imbere. Waretse, waretse kurakara. Oya, mva imbere, mva imbere, genda, mva imbere, genda. Ariko nibaza nimba kaminuza ari ibintu babigisha. Ibiki se? Ibintu byo kuza mujabata abantu, ubu ntabwo ushaka apesi. Waretse, waretse. Cyangwa ari kugenda. Se waretse kurakara. Wacana ukagenda ariko wa mukobwa we, hari umuntu wakuntumye. Genda ariko, reka ntihanagure inkweto gato. Genda ariko, mva imbere, genda mva imbere. Yes. Continue. Jesus! Jesus! Say na eyes dey pain me abi wetin be this? Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry. Òsínwó ènìyàn. What? Ariko noneho se bisa naragenze ndabona vayo se ugenda neza siri uhagarare hano, hagarara wose hakwibyo mbona akaga ubundi mbona muri uru rugo rwanjye gaturukanye wese wabaye iki? Mperuka hano hari inkweto uvuga ko uri kuzifura, nyeka ahantu hanitse izo nkweto, ndashaka vuba vuba. Ntazo wanuye se? Urana nawe. Oh my God. Twazifuranye. Ndaguhaho 1000. Ako kaga burya karongora induki. Uratinyuka, ku kwezi ngwemba amafaranga angana ku kwezi ngwemba amafaranga angana ute, ku buryo wifata ngo ndaguha 1000? Nya turuka hano, ugenda ugera hariya uhurira mugozi urangirire, ugenda neza. Nibikunanira uze winjire mu nzu, ufate imyenda yawe ugende. Ntabwo nabana n'imbwa imeze gutya. None se imyenda inkweto wazisize? Inkweto nazishyize, ndi umukozi aha? Oya. No ari njye nawe n'iduhemba undi ku kwezi? Ni njyewe. None ubwo uri gushingira ku cyumba se ngo imyingo wabyanuye? Ntabyanuye se? Nabyanitse? Ntabyanuye, nabyanitse. Nari nzi ko wabyanuye. Okay, that's enough. Nongeyeho 500. Navuze ngo turuka hano, ugere hariya kuri uriya mugozi, ugenda neza, utongera kunsubirishamo amaheru. Turuka hano, uri robo mbimenye. Ihuta mbesirewe cyangwa ufite imyenda yawe unsohokere mu rugo. Mana yanjye, narumva garukishwa n'ubundi, ndabona kugenda byakunaniye. Nya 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 nya, reba ino ndaya nayo. Garuka hano, hagarara. What? Jesus is Lord. Yaje mugize ibiki? Utiteye ariko. Ni ibiki yiteye? Arabizi. Banguka, ni mayibobo gusa. Muvuye hehe ubundi? Ni hehe wamubajije? Ni ugomba kwibaza ibyo bintu. Avuye muri dushe. Ye muko, agasuzuguro kangana gutyo, wakansuzugura utandari utambereye mu nzu. Ejo, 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 ejo uku ndeba, ariko nizere ko ari kuri no wakuruguteye n'amatwi uri kunyuma. Ejo ntuzandarire mu nzu. Are you sure, Emmanuel? Ntabwo nakwihoreye, madamu. None wangira iki? None wangira iki? Uyu mwana ntabwo umwangije umwana, umwana Ariko nyine. Noneho reka nkubwire, madamu, ibyo ntabwo bindeba. Yanshutse. Yagushutse. Ariko umuntu ungana nawe, ufite imisatsi nk'iyo ngiyo, umuntu agushuka? Yampaye 4. 4. Indi noti ya 5 yayinyuma. Ahubwo reka nkubwire, uri kuntinza kuko mfite gahunda nyinshi hano, nta mwanya mfite wo kuvugana amagambo menshi. Ntange. Ese ni buretse Ni nkankurura igiki? gutyo se, Nkankurura ni gutyo? igiki kigutera agasuzuguro kangana Utankurura gutyo tugahita twambarana hano, utankurura gutyo. 5 yabinyimye, nakunda guha 5 5 5. Shinga hano se turacyaba. Madamu, ndakwiyamye. Ntabwo ndi umugore wa papa wawe, ntabwo ndi umugore wa papa wa. Mbese hejuru yo kuba undarira mu nzu, ntabwo biguha umwanya wo kunnya hejuru. Hejuru uko narakubwiye ngo ejo, ejo uraye utam ahubwo Nyine yivamo se, nyine yivamo. Ahubwo biranahindutse. Ibiti se bihinduka? Ntabwo nkeneye kubyumva, madamu. Wese ubaye iki kandi? Sigarana uvugana n'uwo mugore. Vayo hano, niko kabibu ntumenyere. Ntamenyera nanjye. Njye uri kunyicira gahunda nyinshi. Haguruka nawe utubwire ubaye iki. Vuga. Oh my God. Vuga icyo ubaye. Vuga bakujyane kwa muganga. Base madamu, banze nkubaze, udakora uyu munsi cyangwa? Fata ibi cyangwa ufate ino mbwa yawe mu mashe kujya kubwagurana uyijyane. Si wowe yizanye se? Hari Wese wabaye habaye iki? Kubabara, kubabara. Kubabara ye, udakora ikirenge hano, udakora ikirenge hano, ngiye ngahita mpamagara polisi. Utagikora hano bahamagara polisi. Polisi se ndayitinya? Yewe, ibyo uri kwivumburishwa ntabyo uzi. Urandarira se ngende ibiryama he? We tutari kumbwira ikintu wabaye, ntabwo cyabaye ukizi. Kubabara se ntihabayeho iki? Uri kubabara, habayeho iki? Yanshutse nyine dukora pipi. Mukora pipi. None nanjye ku muhungu. Ese ubundi wari usiramuye? Urasiramuye, ariko wowe n'akatazaza mu Rwanda uzakaza. Umuntu intumbi ingana nawe ntabwo isiramuye. Ugize kuba udasiramuye, ugeretseho kujya gukora imibonano mpuzabitsina itarakingiye. Ese ubwo uri gutekereza ibibazo bishobora kukuviramo? Oya. Wabitekereza utese amatete vide nkawe? Oh my God. Kuko bajya babivuga ngo idebe ririmo ubusa rirabomborekana, tukabihakana. Icya- Icyambere zibabe sirewe, ahubwo ubwo indwara uje kundwarira hano, ibibazo uje kuneza. Pakira ibyawe utaye, pakira ibyawe utaye, kuko sinabasha kubana nawe. Icya mbere, imibonano mpuzabitsina byonyine hashobora kuvamo sida, hashobora kuvamo Sida ntuyivuge. Rwarasi iwanyu barayigukingiye, igira urukingo ra imitezi, mburugu, ama infection. Burya ari kwikiza nk'igihore cyabuze aho kijya guhondobere. Idukujyanayo, ndi nyoko, ndi nyoko. Jya utandukanya mabuja na nyoko, uranyumva? 4000 bitanakuvuza, ugira mituweli se basi? Yambwiye ko ngo tuzabana kubera yiga muri kaminuza nyine, ngo yabimbwiye turimo imbere. Ngo muzabana? Baranankunda. Naranagukunda. Ngaho fata ibyawe ugende mujye kubana. Ndetse si yakubwiye ngo muzabana? Sibyo? Siko yakubwiye? Nimba nibeshye, Mana yanjye we, nararushye. Uri kujya ese? Kugenda byo biba cyangwa nizere ko ugiye gufata imyenda yawe. Ugiye he? Icazwa aho nshaka abantu bakumfasha tujye kwa muganga. Ubwo se uri kubona waramuka utagiye kwa muganga? Se Mana, nk'umubyeyi wifata agatunga umwana akava ku mwaka umwe, umwana akagera ku myaka mirongo ingahe, ntufite nka 25? Satani. Umwana akagira imyaka 25 adasiramu, ese aba yumva ari kurera umugabo, aba ari kurera imbwa, aba ari kurera iki? None se kwisaramuza ni ingenzi, ko njyewe ntari umusilamu se? Kwisiramuza ngo birinde iki se? Ubundi ayo matwi yawe ubu yicariye, nakubwira ngo kwisiramuza birinda sida, birinda imitezi, birinda mburugu, birinda ya ma infection afata mu gitsina. Ntabwo wanyumvise? Ndongera kubinsubirishamo. Ariye, Ariyera, ngwino hano gutumye. Ahubwo se ubu ndabona umuntu ukumfasha. Ese ubundi mwabaye iki ko mbanagara? Nawe byabaye ntabyo nzi. Ihute chérie, ihute ubanguke. Ukiva kwa muganga uhita upakira wagenda ukajya kwirirwa utangaza iwanyu, ababyeyi bose bakajyana abana babo kubasiramura. Nizere ko ubonye Nicyo isomo. cyatumye se bino bimbaho wakagira akangirika? None se uri gutekereza ko ikindi cyabiteye? Umva Faustin, mama arantumye ngo uzane na korode, arabashaka kandi mbonye cyane se kigambara hariya mu rugo. Mugende mugire aho arambwira ngo twirukanke vuba vuba. Akane kuri kuvuga. Gira vuba, gira vuba. Babaye iki se? Gira vuba, gira mama arantumye ngo nze mbabwire ngo uzane na korode, sinzi ikintu abashaka. Ariko se ni igiki cyabaye ko utari kumbwira? Nyashya arapfuye, mbonye aganira ariko Apfuye banze. se yishwe n'iki? Gira vuba. Ariko Faustin, mwe murabibona, njyewe mama yanze kugira icyo ambwira, ariko mbonye rugandaraye wagira ngo rugiye gupfa. Ngo iki? Reka ndamubwire maze tugende, ndi kumva bikaze. Gira vuba we, gira vuba, gira vuba. Mubanguke, mubanguke. So abaye iki? Nyashya arapfuye wowe. Ntambaje ndabishwe n'iki se? Ariko nanjye si inshuti yanyu, si baza kumutabara, ari nta mpamagaye ngo nze mbabwire nimubireka. Buryo mubuza bucyo ujya no Murakumva? Sinavuze ko nanjye bamuruje none ngo kimwe ngo se basize kugenda. Umunsi umuntu ugiye gupfa ntiyawe yapfa wowe, tugende shama. Ubundi kujyana ndabimujyana hehe? Tugiye mu rugo. Nicyo kibazo. Nyashya arapfuye. Yishwe n'iki se? Ariko se ubu ngewe barabibwiye koko hari cyane niba mutabikene. Wabibwiwe n'iki? Wabibwiwe n'iki? Niba mubibwiye. Tujye kureba, tugende tujye kureba ibyo bintu. Uyu ntabwo. Ibikeneye. Si nguyu basi, icyo yabaye ntabwo yabivuze. Nyoko se ari he? Ubundi mama ari. Imana ibaze. Ese umukozi wawe wo mu rugo? Umuntu agapfa umureba. Ari genda, genda, genda mu nzu uba ureba filime. Filime mwana wawe, genda urebe filime. Mbese madamu, uyu mukozi wawe mukozi? Mwana nanjye nabonye hano ni agahumamo. Yifate ngo ajye kuryamana na ba bakobwa biga muri za kaminuza bo muri uyu muryango. Mubona umuntu w'umugabo ungana gutya nta siranga nakoze ikintu mbega na kimwe. Ari kumubeshyera ibyo bintu byose ari kuvuga, uri kumva ari byo, ahubwo ari kuyiprofitiramo kuko abona yapfuye. Reka, abakozi bo mu rugo ntabwo njya mbakemanga, wasanga batanasiramu. Okay, ngaho niba muri kubona Kuba ari kubikubwira ukabyumva gutyo gusa, wabyibona. Aho kugira ngo uze kunshinja ibintu nanakoze cyangwa ubundi Ngaho umuntu uri komeza, komeza. uri None se kwiyagamba bamuteye ngo ni umutezi bamuteye? Yize no kugenda no gutambuka ntari kubishobora, ngo ari kubabara, ngo havuye amaraso, menya nimbe n'amapantaro yabaye amaraso. Yari Ahubwo imanzi. maye mumfashe. None se ubwo ngubwo? Muza. Kanuka, terura tujyane kwa muganga, ariko ibyo byihorere mu Kwigira mugire mushaka ukuntu mumufasha. Hariya mwanduje umutezi ko harubara. Wimutoneka, wimutoneka, zeba se wikinigizwa amake. Imbere ye hari. Urakira sibyo? Cyane kujugunya kwa muganga.